umugabo Bigega yabaye aho maze abyara umwana w'umukobwa witwa Matama. Yari yaravukanye isaro mu ntoki ntihabe hagira uhirahira ngo ari mwake. Mibambwe umwami w'u Rwanda atambagira igihugu acumbika ahitwa i Remera rya Kanyinya. Mu gicuku gishyira inkoko Mibambwe yumva umwana urira ariko ntiyamenya aho aririra. Mibambwe arabyuka abaza abaraririza ati uwo mwana urira araririra he? Baramusubiza bati ntawe twumvise. Umwami ati nimujye kubaza abaja n'abashumba ko bamenya aho uwo mwana aririra. Babajije barabahakanira. Umwami ati nimujye kubariza no kubaturanye. Abo babajije bose bakabahakanira bati nta mwana twigeze twumvarira. Ubwo Mugunga na Ndoba umugaragu wa Mibambwe yari yagishije nk'ibugoyi nawe yumva umwana arira abaza abagaragu be ati uwo mwana araririra he? Bati ntawe twumvise. Ati nimujye kubaza mu gikumba cy'inka. Abashumba barahakana bati nta mwana twumvise arira. Bucya Mugunga acyumva umwana urira ati sinakwihererana ibi bintu njyenyine. Ajya kubibwira Mibambwe. Agitunguka mu irembo arasuhuza Mibambwe ati nta kubaho ijoro ry'ejo mu gicuku gishyira inkoko numvise umwana urira ageza mu gitondo arira n'ubu ndacyamwumva. Mugunga ati nanjye nicyo cyari kinzanye ngo mbikubwire, nanze kwihererana ibyo bintu. Nabajije abantu bose twari kumwe ko nabo baba bumvise umwana urira barampakanira. Mbajije mu baturanyi barampakanira mera kome nijoro nza kubikubwira. Mibambwe ati dushaka uko twabona uwo mwana ndetse noneho ndumva yasaraye ntakibasha no kurira cyane. Nuko Mibambwe yohereza intumwa ahantu hose yohereza na Mugunga aramubwira ati genda ushaka uwo mwana numara iminsi itatu utaramubona uzaze dushaka ubundi buryo. Yohereza n'umuntu kwa Kimenyi umwami w'Igisaka ngo amubarize aho umwana yaba aherereye. Babibwiye Kimenyi ati abami b'i Rwanda ntibaba bapfu. Umwana burarizwa n'iki? Abana bino barabuhagira bakarira, bakora nabi bakabahana bakarira. Intumwa irazibwira Mibambwe uko Kimenyi yamusubije. Mibambwe ntiyabyumva. Buracya atuma undi muntu kwa Muzora umwami wo mu Ndorwa, nawe agiye kumusubiza agira ati ese burya Mibambwe yarasaze? Abana bose bo mu gihugu cyanjye ngenzura igihe baririra se? Babwiye Mibambwe uko Muzora yamusubije arumirwa ariko ntiyashirwa. Buracya tuma kuri Rumanyika umwami w'Ikaragwe ngo amurangire aho umwana yumvise arira aririra. Rumanyika aramusubiza ati mbese uwo mwana ntarira nk'abandi bana? Ati sinabona icyo musubiza. Mibambwe abonye abami bose batamubwiye neza iby'uwo mwana urira ahamagara abagaragu be bitwaga indongozi arababwira ati nimujye kunshakira aho aririra, dore mbohereje muri umunani nimujyane na Mugunga. Abagaragu baragenda bagera kwa Bigega bararamukanya baramubaza bati ntiwamenya aho umwana aririra muri iki gihugu cyanyu? Ati uwo mwana urira n'uwanjye, yanze kuvamo umwuka naho ubundi agiye gupfa. Umwana umaze icyumweru cyose arira? Mugunga ati ese ntiwamenya ikimuriza? Bigega ati ni isaro yavukanye mu ntoki, nihabe hari uwari mwaka. Bukeye bagiye kumwuhagira isaro rigwa hasi inkoko irarimira umwana arira ubwo. Bagiye kwica inkoko ngo bariyake umukara urayimira. Bagiye kwica umukara imbwa irawumira. Bagiye kwica imbwa ingwe irayimira. Bagiye kwica ingwe intare irayimira. Bagize ngo bice intare imboga irayimira. Bakurikiye imbogo ngo bayice inzovu irayimira. Nuko inzovu yigira mu ishyamba. Mugunga abaza Bigega ati iryo shyamba se muzi aho riherereye? Bigega ati turahazi ariko twese turaritinya ntawurigeramo. Mugunga ati duhuri twereka. Bigega ati ko muri bake? Mugunga ati ntacyo bitwaye. Mugunga n'indongozi baragenda, bageze mu ishyamba batangira kuritema bararitwika. Inzovu iravumbuka ihunga, bayihurizaho amacumu barayica, barayibaga bayikuramo ibyo yamize byose na rya saro. Mugunga ararijyana agitunguka kwa Bigega bavugiriza impundu icyarimwe. Mugunga aragenda ahereza umwana isaro.
Umwana ahera karahora ahereza mugunga amaboko, mugunga aramuhagatira amuha amata, umwana kiramarira. Bigega ashimira mugunga n'indongozi, amutuma kuri Mibambwe ati: "Guhera ubu tubaye inshuti, kandi umenye ko abami b'i Rwanda barusha abahanda ubwenge." Ibi nabyo nk'uko dusanzwe tubibamenyesha, tukaba tubibagezaho twifashishije inyandiko zitandukanye z'amateka y'u Rwanda. Turagusaba gukanda subscribe kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro tukugezaho ako